Yesu Kristo nashimwe cyane. Nongeye gushima Imana yongeye kuduha umunsi mwiza wo kugira ngo dusome ijambo ry'Imana. Ejo twashoreje ku gutegeka kwa kabiri ibice 32. Uyu munsi turakomeza n'ibice 33. Ejo twashoje aho tusojeshe indirimbo ya Mose, igihe Mose Imana yamubwiraga ngo iyo ndirimbo ayiririmbira Abisiraheli kandi iyo ndirimbo izabe igihamya hagati yabo n'Imana, izaba umushinja. Rero tunasoza Mose Imana imubwiye kuzamuka umusozi agapfirayo, kuko Aroni yazamutse umusozi agapfirayo kuko batubashye Imana mu gihe yababwiraga ngo bakurire Abisiraheli amazi mu gitare. Ubwo rero tugiye gukomeza n'ibice 33. Mose amaze kubwirwa ko agiye gutaha, asabira Abisiraheli umugisha. Imana yo mu ijuru rero itugirire neza. Reka dusome mu izina rya Yesu. Titire yaho iravuga ngo Mose asabira imiryango y'Abisiraheli umugisha. Uyu ni wo mugisha Mose umuntu w'Imana yahesheje Abisiraheli agiye gupfa. Ati Uwiteka yaturutse kuri Sinayi, yabarasiye atungutse kuri Seyiri, yabaviriye atungutse ku musozi wa Parani, ava hagati mu bera inzovu nyinshi, iburyo bwe haturuka umuriro w'amategeko ye arawuboherereza. Ni ukuri akunda amahanga, abera be bose bari mu kuboko kwawe, bicaye imbere y'ibirenge byawe. Umuntu wese wo muri bo azemera amagambo yawe. Mose yadutegetse amategeko, niyo gakondo y'iteraniro ry'Abayakobo. Yari umwami mu Bayeshuruni, ubwo abatware b'ubwoko n'imiryango y'Abisiraheli yose bateraniraga hamwe. Rubeni abeho ye gupfa, ariko abantu be babe bake. Ibi ni byo yavuze kuri Yuda. Uwiteka umva ijwi rya Yuda, umujyane mu bwoko bwe. Amaboko ye yaramurwaniye, nawe umubera umutabazi, umufasha kurwanya ababisha be. Kuri Lewi aravuga ati Tumimu zawe na Urimu zawe zifitwe n'umukunzi wawe, uwo wageragereje imasa, uwo wagishirije impaka ku musozi ku mazi y'i Meriba. Lewi yavuze se na nyina ati sinigeze kubabona, ntiyemera na bene se, ntiyamenya abana b'ubwe. Koko Abalewi bitondera ijambo ryawe, bakomeza isezerano ryawe. Bazigisha Abayakobo amategeko yawe, bazigisha Abisiraheli amategeko yawe. Bazakunukiriza imibavu, bazashyira ibitambo byo koswa bitagabanije ku gicaniro cyawe. Uwiteka ujye uha umugisha ubutunzi bwe, ujye wemera umurimo w'amaboko ye, ujye uhinguranya urukenyerero rw'abamuhagurukiye n'urw'abamwanga kugira ngo batongera kubyuka. Kuri Benyamini aravuga ati ukundwa n'Uwiteka azabana nawe amahoro, ahora amukingira umunsi ukira, aba mu bitugu bye. Kuri Yosefu aravuga ati igihugu cye gihabwa umugisha n'Uwiteka, ni iby'igiciro cyinshi byo mu ijuru n'uw'ikime. Reka tuhasubiremo. Kuri Yosefu aravuga ati igihugu cye gihabwa umugisha n'Uwiteka, w'iby'igiciro cyinshi byo mu ijuru n'uw'ikime, n'uw'amazi y'ikuzimu adendeje hasi y'ubutaka, n'uw'imyaka y'igiciro cyinshi yezwa n'izuba, n'uw'imyaka y'igiciro cyinshi iboneka uko ukwezi gutashye, n'uw'ibirushaho kuba byiza biva mu misozi yahoze na kera, n'uw'iby'igiciro cyinshi biva mu misozi ihoraho, n'uw'iby'igiciro cyinshi byo mu isi n'ibiyuzuye, n'uw'ubuntu bw'iyabaga muri cya gihugu cy'amahwa. Umugisha ugwe ku mutwe wa Yosefu, mu izingiro ry'umutware wa bene se. Ikimasa cye cy'uburiza, icyubahiro n'icyacyo, gifite amahembe nk'ay'imbogo, kizayicisha amahanga yose kigeze ku mpera y'isi. Ayo mahembe ni abantu inzovu nyinshi ba Efurayimu, ayo ni ibihumbi bya Manase. Kuri Zebuluni aravuga ati Zebuluni wishimira amagenda yawe, Isakari wishimira amahema yawe.
bazahamagara amahanga aze ku musozi, aho niho bazatambira ibitambo by'abakiranutsi, kuko bazanyunyuza ibintu byinshi biva ku nyanja nyinshi n'ubutunzi bwahishwe mu musenyi. Kuri Gadi aravuga ati, hahirwe uwagura Gadi, aryama nk'intare y'ingore, atanyagura ukuboko n'izingiro ry'umutwe. Yitoranirije igihugu ho umugabane kimeze nk'umuganura, kuko ariho gakondo y'uwategetse amategeko ihishwe. Yagiye ubwoko imbere, asohoza amateka y'Uwiteka n'ibyo yategetse ku Bisiraheli. Kuri Dani aravuga ati, Dani ni icyana cy'intare gisimbuka kivuye i Bashani. Kuri Nafutali aravuga ati, Nafutali uhaze ibyo waherewe ubuntu, wuzuye imigisha y'Uwiteka. Hindura igihugu cy'iburengerazuba n'Icy'ikusi. Kuri Asheri aravuga ati, Asheri ahabwe umugisha w'urubyaro, ashimwe na bene se, yinike ikirenge mu mavuta ya elayo. Ibihindizo byawe bizaba ibyuma n'imiringa, kandi uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zizangana. Yeshuruni ntawuhwanye n'Imana, izanwa no kugutabara ihetswe n'ijuru, izana gukomera ihetswe n'ibicu. Imana ihoraho ni ubuturo bwawe, amaboko ye iteka ryose arakuramira. Yirukanye ababisha imbere yawe, iravuga iti, rimbura, kandi Abisiraheli babe amahoro, isoko ya Yakobo ibe ukwayo, mu gihugu cya vino n'imyaka y'impeke, ijuru ryacyo ritondesha ikime. Wa bwoko bw'Abisiraheli we urahiriwe, ninde uhwanije nawe kuba ubwoko bwakijijwe n'Uwiteka? Ari we ngabo igukingira ikagutabara, ari we nkota igutera icyubahiro. Ababisha bawe uzabahindura bagushyeshye, ukandagire mu mpinga z'imisozi yabo. Bice 34. Urupfu rwa Mose. Mose ava mu kibaya cy'i Mowabu kinini, azamuka umusozi wa Nebo, agera mu mpinga ya Pisiga iteganye n'i Yeriko. Uwiteka amwereka igihugu cy'i Galeyadi cyose, ageza i Dani n'icy'Abanafutali cyose, n'icy'Abefurayimu n'Abamanase n'icy'Abayuda cyose, ageza ku nyanja y'Iburengerazuba. Amwereka n'i Negebu n'ikibaya cyo kuri Yorodani, ari cyo gikombe cy'i Yeriko, umudugudu w'imikindo, ageza i Sowari. Uwiteka aramubwira ati, kiriya igihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo nti nzagiha urubyaro rwawe, none nguhaye kukirebesha amaso, ariko ntuzambuka ngo ukijyemo. Nuko Mose umugaragu w'Uwiteka apfira aho ngaho mu gihugu cy'i Mowabu, uko Uwiteka yategetse. Amuhamba mu gikombe cyo mu gihugu cy'i Mowabu giteganye n'i Petipewori, ariko ntawe uzi igituro cye na bugingo n'ubu. Mose yapfuye amaze imyaka 120 avutse, ijisho rye ritarabaye ibirorirori, intege nke zari zitagabanutse. Abisiraheli bamara iminsi 30 baririra Mose mu kibaya cy'i Mowabu kinini. Nuko iminsi yo kuririra Mose no kumwiraburira irashira. Yosuwa mwene Nuni yari yuzuye umwuka w'ubwenge, kuko Mose yari yaramurambitseho ibiganza. Abisiraheli baramwumvira, bagenza uko Uwiteka yategetse Mose. Mu Bisiraheli ntihabonetse kundi umuhanuzi uhwanye na Mose, uwo Uwiteka yamenyaga barebana. Nta wagereranywa nawe kubw'ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukorera mu gihugu cya Egiputa, ngo abigirire Farawo n'abagaragu bose n'igihugu cye cyose, no kubw'iby'amaboko menshi byose n'ibiteye ubwoba byose Mose yakoreye mu maso y'Abisiraheli bose. Imana yo mu ijuru rero ibaha umugisha. Dushoje ibitabo 5 bya Mose. Dushoje rero igitabo cya nyuma cyitwa Gutegeka kwa kabiri, ari nacyo gitabo cya 5 cya Mose twasomye. Rero ubutaha turakomeza n'igitabo cya Yosuwa. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Twibukiranye ko tuzasoma ibitabo byose bigize Bibiliya uko ari ibitabo 66.
Imana yo mu ijuru rero ibaha umugisha bakomeje kubana nanjye muri uno mwanya. Ni ukuri nta gihombo mu gusoma ijambo ry'Imana. Njyewe uko nsoma ngenda nunguka byinshi, buri hantu hose mba numva hongeye kumbera abashya, numva hari irindi hishurirwa ngize kuri aho hantu. Nibyo umuntu aba atumva. Ntugacike intege zo gusoma ijambo ry'Imana. Ibyo usoma ntiwumve, uko usubiramo umwuka wera agenda akuganiriza kuri ibyo bintu. Kugira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, umwuka wera nawe akora umurimo wo kugusobanurira no kukubwira. Ni isezerano rya kera, ariko se twebwe ritumariye iki mu b'igihe cya none? Se ntiritureba? Rero uwo ni wo murimo wa mwuka wera, akatubwira icyo ntabwo turi Abisiraheli bya kiriya gihe. Twebwe turi ubwoko bw'Imana bwatoranyijwe, turi ubwoko bw'Imana. Yesu Kristo yameneye amaraso y'igiciro cyinshi. Ntabwo turi Abisiraheli kubw'umubiri, ariko ibi biratureba, kuko Yesu ntabwo yazanywe no kugira ngo akureho amategeko, nta nubwo yazanywe kugira ngo iki gitabo iri sezerano rya kera rikurweho. Imana yo mu ijuru rero itugirire neza, kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kurushaho kutwihishurira kugira ngo tuyimenye birambuye, kandi turusheho kubaho muri iki gihe kigoramye cy'ubugoryi twubaha Imana. Imana yo mu ijuru ibishimire.